Wa mukobwa wanjye umuhamagara, mve mwitabe. Allo, yego mukobwa wanjye. Yego, ko harya ahantu tuba ntabwo uhibuka se? Sinahakubwiye? Yego, ko twibera ahantu hitwa mu mutuzo. N'ubu baza barahita bahakwereka rwose, kandi nanjye ndaba ndi hafi, ndaza kukureba ku irembo, ntugire ikibazo. Banguka rwose, ndagukumbuye. Umva, sinjye mbona ungezeho. Sawa, ngaho tebuka mwana we, banguka. Sawa. Umwana uri kurira n'ubandera, nta muntu unyumva. Niko ye, nta muntu uri kunyumva. Umwana asurira umbujije akazi kanjye ko kwiyahirira imiti n'umwana we. Use mama wari yewe, niko ye, bibaho aho ko hari abantu bagita abana mu gihugu. Yewe, niko ibintu ntibishoboka. Abawe, hari abantu bagita abana mu ishyamba koko. Niko yemwe, urabibara gukira. Mbega ababyeyi b'abagome! Kureba uko yisayidira, niko ye, kananjye nkajyana njye kukarerana n'abandi. Oh, kanahereye kare karira. Mano, ceceka wa mwana, kagende njye kugukamishiriza. Yewe, dore n'akana katutubikanye, mbega icyuya izuba! Ubuse nturaruhuka ngo tujye dukomezera? Nanjye ko mu rugo mpakumbuye, mpaheruka iminsi ishize. Reka mukugerezeyo, nanjye njye kwirebera mu Ngaze mumuhese ubu ndahamusangara. Njye uriya mugore wawe ndanamwibona. Uhagaze mbanze muramutse numve. Yemwe, niko ye, abenu chéri wanjye, chéri, utinya umugore wanjye, umuntu w'umuturanyi. Marigo, Marigo, fashe uno muti. Uyu mukobwa rero, dore kano kana nako natoye, ariko nako natoye ni impano rega y'Imana, ni impano y'Imana rwose. Ubwo ugiye kwahira imiti uzana n'abana? Ndamuzanye da, musanze mu ishyamba, ntabwo nari kuhamusiga, Marigo. Ngwino ariko tubivugira mu nzira. N'ijwi ndi kumva ubu ngubu kuko ijambo ryose ko ndimo umwana wanjye yagiye. Ariko se namushyize hano dore nawe uhari, ubu se yagiye ko yewe ubu nzabigenza ne koko sinamenya n'irengero rye ubu kuko umwana wanjye yagiye. Mana we, narakojeje, narihekuye, muze uzambabarira koko. Ubu se umwana wanjye koko ubu yagiye koko? Mana we, ayiwe. Yanjye wowe uri umunyembabazi, nubwo nijisha uyu mwana nkamuta, ariko wowe urabizi uko nari merewe, nananiwe kwihangana, ariko umwana wanjye uzamundindire, uzamurinde. Ni ukuri nabaye umubyeyi gito, ariko wowe uri Imana ishoboye byose, aho yagiye aho ari ho hose yagiye yaguye mu maboko meza, wowe uzamurinde ababisha, kandi nawe Mana uzamuha umutima wo kubabarira. Ubuze koko iyi ntimba nzayigeza he? Ubuzima bwanjye bwose ngiye kujya mporana ikidodo umutima nitereye umwana. Rero umugabo wanjye umpamagaye. Sindabigenza ko bagiye kunuka, bagiye kumbwira iki koko? Wazana amakuru yarayamenye. Ndabigenza. Mwitabe se ntibigenza. Alo? Uraho shuri? Ye, turaho, turakomeye. Ubwo ye ntabwo ubizi, ndagukumbuye, ubyumve ngo ndagukumbuye, ariko noneho sijya uzarutagira ugeze mu rugo. Wiki birashoboka se akanya wawe ugeze inaha ngaha? Rero reka tutangire tukwitegure mu kanya waba ugeze hano. Irinde gufata ku makuru, gufata ku makuru mubwire. Cyangwa wanguke ni ukuri, nizere ko hari icyo wazaniye rero. Ese tubigarukeho, uriya mwana ni mutoya koko? Hako se ubundi icyo utumva ni igiki, Marigo? Ariko Kumva ko nzanye umwana urubusa urumva Oya, ntega amatwi. mubyaye nonaha. Wibuke ejo bundi warambwiye ngo nta mwana tuzongera kubyara n'umwe, none usigaye utoragura n'abo ubonye. Hari ubwo mbyaye. Ariko uriya mwana buriya si igitererano? Eh? Uriya mwana ndakubwira ngo ejo bundi namunyuzeho ndamureba, ndavuga se ni gute umubyeyi ata umwana hajya ubwo ngenda mutora nshingiye gute? Ahubwo ni gute umubyeyi yasanga umwana mu ishyamba akamusigayo? Ubwo se None waba uri wahamusize umubyeyi? se nyina se? Reka Wahamusize se nyina? Reka nitotorera imiti, ndumva njye amagambo uri kumbwira Ariko- habanye nankubwira watuje nkakubwira neza. Uriya mwana musanze aho nahiraga intumwa. Yego. Uramutoye. Umwana ararira. Urarebye ubona no ufite Ngira imbabazi impuhwe. zirenze iz'abandi bahanyuze se? Ngira impuhwe rwose, umwana ndamutora. Ubundi kuki ari njye nawe twari twifuje kuba twamutora? Nuko twe duca kuri iriya nzira None se twenyine. nawe waramubonye utamuzanye? Ya, ibyo kumuzana byo wapi, narabirebye ndavuga n'uno mwana adashobora kuba arwaye ya ndwara bari kuvuga ngo ni Marburg. Ntabwo uri umubyeyi. Koko ubu se nkubaze ko n'abanjye nawe kubambika papa byakunaniye, uriya uzajya umwitirwaho nande? Uriya? Aha, ndeka. Nikorera amafaranga uzajya umuheka. Inde se? Ariko njye icyanjye ni ugushaka amafaranga Bitangaje. n'umuti. Bino bimwe nanga. Ariko urazi ko wigira Umwana nkaho atangiye utari kurira umubyeyi. nonaha. Ariko Uwakubwira urusaku yari afite aho yari aryamye none niho ubu ari kurira babimenyera. gake se. Nta kintu Naragize araba. imitwe y'impinja none undebe. Nta kintu araba. Ujye kure. Yewe, yewe chéri. Bravo. Mukomere cyane. Komera cyane. Oh, iminsi myinshi. Nta makuru ufite. Bijya ari ugukumbuye cyane. Uraho neza? Amakuru y'iminsi. Nta makuru ni meza. Imvura yaraguye. Natumye amata. Akira mu byubahiro byawe. Dore amata abonetse. Amata aya ni amata se? None. Erega uwo mwana ni ikivejuru. Ubwo se ubwo rero wamuzanye Ndakubaza, aya ni amata, aya ni amata uzanye? Ariko babureka, bareka tuvugane, ntubaze. Ubu imyaka tumaranye, kiriya cyana utazi aho cyavuye nicyo gitumye ungira gutya. None se kubera iki nkutuma ibintu nk'ubu ari byo uzanye? Wowe wayaguha wayamo. Cara hariya nyizanire. Urambabariye. Basi nimbabare, genda unzanire umwana basi muterure. Ni uko inumva ashaka kumuterura umwana. Mbabara ni uko. Ariko se umwana wanze guterura koko agira uruhinja. Ubu noneho ndabishaka. Ubu noneho ndamushaka. Baho urugero unzanira umwana. Sibyo? Ari mu cyumba arasinze, njye kumwirebera. Eh? Bazi reka njye kumwirebera. Oya chéri, oya, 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 wo kujya mu mukuru. Wajya ukamubwira Icara, bazi. icara tuvuga. Nuko ndashaka. Ndanamukumbuye, mufitiye urukumbuzi rwinshi cyane. Reka namubonye cya gihe tuva kwa muganga wonyine. Ndakwinginze pe. Turi umwana wambaye ukagira umwana. Mfite amatsiko. Wiki? Umwana asabura ati ni urushinge se? Umwana urira. Eh? Chéri, niba ko cyagiye kujya kuva hano wambwira ngo ntushobora kuzasanga hano uriya mwana. Ega buriya bwari uburakari nyine, niyo mpamvu nanjye naje nicishije bugufi kugira ngo usaba imbabazi rwose, kandi ni ukumbabarira wumva umwana. Nuko rero ishimwe unezere ibyo washakaga byagezweho. Ntawe ukiri muri uru rugo. Umwana gusa wamujyanye hehe? Sobanura ko utamushaka muri uru rugo se. Nyine wamujyanye hehe? Ubu noneho ndamushaka, nje nanashyize ibipfukamiro hasi. Wisamye wasanga rero ntawe ugihari, umwana yaramushaka. Wiki ye, wowe wataye umwana? Aho kugira ngo asenye. Nizere ko ibintu uri kumbwira. Oya, tureka gukina gutyo, iyo filime ntabwo nshaka kuyikina rwose, sibyo? Mbabarira, gereza n'umwana muterure. Ibyo bintu uri kuzana byo by'imikino, byo gukina ibintu by'amafilimi, mbabara rwose uzana umwana. Ngewe ndagakumbuye kandi ubu turasa shaka. Nta kuntu tudasa. Mbabarira, gereza umwana. Wagize ute? Ntawe uhari. Asubira ikintu wa muzima, umwana waramutaye? Nzi ko wambwira ko utamushaka kugira ngo ubishaka. Wowe urambwira ngo wataye umwana, nta soni? Umuntu w'umubyeyi Byatewe nawe. Iriya nawe twise amezi 9 irakuvuna, urabyara umwana, uragenda, nza kugutora kwa muganga, urangije uramufata uramwijisha urajugunya, nta soni? Eh? Nta soni, umwana waramutaye koko, nta soni? Mama da, ndi umwana w'umugabo wawe. Umwana urira gutya. Urusaku rw'imana. Sigara hano nanjye njye kwiruhukira. Ntabwo byumvikana. Yemwe. Karame. Ubu muraho neza? Se ni wowe? Nta makuru ntayo rwose. Ii, Ntayo, ntayo. Habaye iki se kandi? Ikibazo gikomeye cyane. Reka mpa agatebe, si umwana waba yagashyize he? Sasha, wa mukobwa we, ni ibibazo rwose. Ni amahoro ariko mumeze neza? Ni hafi ya ntabyo. Disi nari mbakumbuye, nateganyaga muri iyi minsi kuza kubareba. Cyangwa twinjire mu nzu. Twinjire mu nzu. Aha nta kibazo, nta kibazo. Gahunda mbwira. Madamu ari aho n'abana. Ibiki? Ese habaye iki? Ahubwo umugore wanjye yarasaze. Tiki? Ni inyamaswa iri aho ngaho. Ubwo uzi ko yabwiye ko umwana yamutaye? Akoze iwanyu habaye ibiki? Habaye ibisazi. Ashobora kuba ari amadayimoni. Umuntu w'umubyeyi afata umwana yatwise amezi 9 akamubyazwa uburyo nagiye kumukura ku bitaro, yarangiza agafata umwana akamuta. Ubwo nanjye naragiye shyira agatima impembero, ndatekereza nsanga nakoje, naje napfukamye ndi gusaba imbabazi, naguze utwenda tw'umwana we, namuguriye imyenda. Umva nabaye cyane. Nonese yamutaye hehe? Ndashaka kumenya ahantu yamutaye. Gusa urumva njye mbizi. Ari mu rugo? Ko mubajije umwana kandi yaramutaye. Tugende njye kureba umugore. Shyiramo urukweto ujye kumubariza. Wenda ntazamwanga ngo ni umugabo mubi. Ibintu by'iwanyu bimeze nk'iby'abasazi. Komana. Muraho. Shirinya. Amakuru yawe Shirinya. Ariko se Shirinya, ubu ni wowe koko, ni wowe nashyigikiraga. Mbwiza ukuri ko ibintu numvisha ari byo Shirinya. Wamubajije umwana se? Itonde nawe. Byose si wowe wabiteye. Itonde maze mubaze, ni wowe wabiteye. Mubaze. Niko Shirinya. Ibintu numvise nibyo? Yazi biki wumvise ubundi? Umwana ari he? Umwana wumvise. Mva nkubwire rero. Urabizi ko ngukunda. Ibyo urabizi neza ko ngukunda, nta gushidikanya, ntaki, sibyo? Tutiteza abantu. Ari musaza wanjye, umusaza wawe ko nawe namufungisha. Nawe rero sinakureka. Mbwiza ukuri n'inshuti yawe, umbwire nimba ari ibyago byakubayeho, umbwire niba ari yanzara yakwicishije ukenda ngo Erega yanyibwire ngo yaramutaye. Sinzi mutabyumva. Byose bidatewe nawe se. Hanyuma se njya gukuyemo ubwenge kugira inyamaswa. Ariko se Yesu sinanibaza. Urata umwana watwise amezi 9 ukamubyara. Umva njye n'ubu sinanibaza kabisa ibintu murimo kabisa. Uzi ko mufata ibintu mukabikinisha mukumva ko ari ibintu byoroheje. Mubaze nyine. Muri kumva byari ibintu byoroheje mbese. Cyuriye umwana ari hehe? Umwana ari hehe? Utinyuke nakubwiye ko njye nzagukorera ibyo nshoboye umwanya wa musaza wanjye, sibyo? Mva hano nkwije navuga ati yewe usibye n'injanga n'ibindi nzabigukorera. Cyurinya mbwiza ukuri umwana ari hehe? Kubera icyo wakoze ibyo Cyurinya, mbwiza ukuri. Reka mwese mushaka kumviraho indimi. Urumva nta mafoto ufite se? Umva rero ntukankangurishe. Njye ndi kubona nk'ikinya tayiga. Cya gikoko kinini turengere urugo rwacu ni ukuri. Ururengere? Kwamaze kumbwira kuri umuntu ute umwana abyaye umuta. Reba mbere y'igihe cyose twabanaga neza, twimereye neza. None uriya mwana yaje atuvangira. Nagira ngo ni ukuri urugo rwacu kongera usubirane. Njye ndi kureba ibintu murimo, niba ari tiyatire, niba ari ibiki bikanyobera. Murafata umwana ukumva ko ari baro bajugenda bakajugunya mu ishyamba. Ntabwo uzagahenda mikoro. Wowe uribagiwe unyicaza mu ntebe atakugurira injanga warazitwariye. Mwirya nkimara juru ntabana ngira hejuru yawe. Hey sheri, ubu uri kubona umwanya wa sheri. Ngira amasize umwana vuba. Atabasheri wese no wawe noneho. Hanyuma umwana wamushyize heza. Aha, umwana ahitiku rero. Genda aho ntuzongere kunyita sheri. Wowe iki? Ahubwo ujye uvuga ngo ndi inyama, uri inyamaswa. Ugenda ubibwira abantu bose ngo ngiye inyamaswa nataye umwana. Genda inyamaswa nataye umwana. Njyewe ndi inyamaswa. Uri iki se? Urabona ko umurizo mfite. Inyamaswa zose ntabwo zigira umurizo. Muceceke se. Gasopa di. Sopa mu Aha ni iwanjye. Ntushaka kurushinga hejuru. Ko umwana guhamagara polisi. Polisi si mpande wowe, ahubwo sohokera mu rugo. Indi sohokamo, indi sohokamo. Wazanye agasako mu rugo rwanjye. Ansohore se. Umva, nkubona utambuka hariya, nta soni. Wowe ntiwemeye no kumubona gato. Ndakubwiye ngo Ca hano, ca hano. Ndashaka umwana. Aha ni iwanjye, ntabwo ari iwawe. Nkeneye umwana wanjye. Umwana se hari umwana wampaye? Nta soni. Urabaza umwana, hari umwana wampaye ra? Niko wowe, hari umwana Hanyuma wampaye? Ntitwakeka ku isi yose batureba twese. Wowe nande? Njye nawe. Njyewe? Eh. Ndabona icara hasi. Ariko ibyo Icara aho ngaho. nta soni wowe mufite. Wowe urata umwana, warangiza ukazamura amahane menshi. Uraje kutwereka ko nawe uri inyamaswa, ushaka ntabwo kutugotomera se? Uraje kutwica. Reka nkwereke wowe. Cyakora muranyumisha. Nkwereke ko bajya kugarura umuginga. Umwana ndi nk'ari hafi kungeraho ra. Twavuganye mbwira ko ari hafi, ubu ngo ntiyaba ageze ku irembo. Naze mwereke Uwiteka duhindura amateka. Ubundi yaba yangezeho gusa ngo umubwire umunezero numva mfite. Ha, ubu nari nzi ko nakwicara mu ntebe z'amadiva we. Ha, n'ibindi bizaza, amasima n'ibyondo nabagamo. Nabanguke aze duserebure. Ya myembe hehe nayo. Ubu ngubu ngiye kujya ndya akawunga nanjye agaceri. Ubundi kanze ndebe ko yaba ageze ku irembo, ubundi nze muhobere ugwemo, mwereke rwose byiza twagezeho. Umukobwa wanjye wageze hera ya wa yandi, umukobwa wanjye. Nari ngukumbuye. Urabona udukwete reka twahinduye amateka, winjira ujye kureba. Bakabonye se? Ma, inzu yose ni Tegereza. iyacu. Ariko hano hose zana ngufashe igikapu aho. Icara muri izo ntebe ariko. Ma, reka Icara nicare. mo wazumvishije. Nzajya sinzira. Nsigaye nicara mu bice nkegama, ubu badukoreye izindi. Aho se ni ahacu se mama? Aha nzanye kamwe ngo tube twicayeho. Ubu hano hose bazahashyira intebe, hari abashyira agateleviziyo. Na biriya byumba byose. Do, iki ni icyumba na kiriya ni ikindi. Ntabwo kureba mwana, ntabwo kureba ko mwana wanjye rwose urebe mwana wabonye. Do, ngo ubu buriye nanjye ndarabona agasupanete, ubu ntakongera kurwara malariya. Iyi moto se? Iyi moto se wayibonye? Ubu ngubu ndakubwira ngo Imana yahinduye Mama, amateka. ndabona ariyo waguze. Wumva se nyine, tega amatwi wumve. Imana yanyihereye umugabo unyitaho. Umugabo? Papa nyoko. Eka. Ubwo rero ujye umwubaha, umukunde, Ari nawe beza. azagufasha, azagukora buri kimwe cyose. Yagiye Ubu ku iki kazi. kimoto ni iki? Hazagwa n'umunyenga kujyane ku ishuri. Nzajya Ntugire ikibazo, wanyitayeho, mbese buri kantu kose azakatugurira. Kandi nawe nakugurira utuntu, sindaye kutukwereka ko ndatukwereka. Ntugire ikibazo kandi mwana wanjye. Unyereke n'uwo Ehe, mugabo. na myembe yari igiye kutwica, nawe mugore wadusuzugura rwose, yadusuzugure kireba ariko. Ubu tugiye kujya Bagana ducana naho mu ngaho egera utayihenura. Koko nk'uyu mwana igihe namutumiye kuvoma, azi ko ano mazi ariyo tugiye gukoresha koko? Umwana we cyane cyane ukamara amasaha 3 ku iriba koko, ibi ni iki koko? Ibisa noneho ni iki byateye? Ntumbwira ko ari wowe waze wigwisha, ariko narumiwe. Umwana wandi yaba yapfuye noneho, ariko ni amazi yashizemo se we? Ubu se uno mwana aramutse apfuye, kagoma kago se aramutse apfuye noneho badufunga ndakanyaga. Wanze gupfa uri uruhinja, ugiye gupfa ufite imyaka 10, ntibishoboka. Baba we, umugare byemvene, mwana yanjye. Ubu se ujamo aro kera uzi ibintu byabaye? Kagoma yahwereye, kagoma akoshe kuko ibyo bintu ntabwo uzi ko ibyo bintu koko bitashoboka. Ubu se byananiye kubikora afite imyaka umwaka umwe cyangwa 2, imyaka 10 niho nabikora. Sino umwana, umva ahubwo banguka, ibindi turabisubiramo ugeze aho. Si koko mana, ubu se uyu mwana kuko wagiye kuva muri muzima. Bye.